Wawe kwiyiriza ubusa. Kwiyiriza ubusa ndabivugaho iki? Kwiyiriza ubusa, ikintu mbivugaho, niba Imana umvishe ko itubwira ko gusengera muri kamere ya muntu yangiritse, ntabwo binezeza Data. Nuko tutasomye cyane gusa, birimo ni muri Abaroma igice, ahubwo rekana nako recommendinge uzasoma igice cya gatandatu cy'Abaroma n'igice cya munani. Ni ibice byiza bivuga to crucify flesh, gushyira umubiri wawe kunuza ku musaraba. So niyo Imana itubwiye ati: "Rero nuza muri kamere yawe, ntabwo wankora ku mutima, ntabwo nakumva." Hari ikintu bidusaba. So ni gute noneho twasenga Data mu kuri no mu mwuka? Tugomba kwitandukanya n'iyi mibiri yacu. Ese nakitandukanya n'umubiri wanjye gute kandi?